ibikorwa nyirizina bya Rwanda Youth Forum bitangiye mu gitondo cyo kuri wa gatandatu hano I Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri iyi kaminuza yitwa Texas Christian University. Muri iki gitondo hakaba hatanzwe ibiganiro bibiri, kimwe cyatanzwe na Ministre Francis Kaboneka kikaba kibanze ku nsanganyamatsiko igira iti Standing on the Shoulders of Giants, bivuze ko u Rwanda ari igihugu gifite icyerekezo cyubatswe ahanini bigizwemo uruhare n'urubyiruko. Aha akaba yatanze urugero ku bantu bitanze barimo na Perezida wa Repubulika Paul Kagame wigaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1990 ariko akaza guhagarika kwemera guhagarika amasomo ye akajya ku rugamba rwo kubohora u Rwanda, icyo gihe akaba yari afite imyaka 32. Ibi rero Ministre Francis Kaboneka akaba yabyerekanye nk'urugero rugaragaza ko aho waba uri hose haba kure kungana iki ugomba kwitangira igihugu cyawe. Urwo rugero rwa Perezida Kagame akaba yirwo yakoresheje yerekana ko urubyiruko rw'ubu rufite abantu rugomba kwigiraho barimo na Perezida Kagame nyine. Aha rero akoresheje urwo rugero yabwira urubyiruko ati ko mu bihe byashize urubyiruko rwagize uruhare mu kubaka igihugu bakaruha icyerekezo gishya, ese urubyiruko rw'ubu mwebwe mwiteguye kwitangira igihugu igihe byaba ari ngombwa. Aha nawe yashimangiraga ingingo igira iti twitangire igihugu cyacu kandi kiracyakeneye urubyiruko nkamwe mufite imbaraga. Ikindi kiganiro rero cyatanzwe na Dr. Kayinamura Yohana, uyu rero akaba yibanze ku nsanganyamatsiko igira iti Leading Tomorrow's Change, ni ukuvuga ngo mbese kugira uruhare mu byafasha igihugu kuba cyiza kurushaho mu minsi y'ejo hazaza. Aha nawe yagaragaje ko urubyiruko rw'ubu rw'u Rwanda rufite amahirwe akomeye rugomba kubyaza umusaruro, yarweretse ko rurabona amahirwe yo kwiga rukabona amahirwe yo kugira ubuzima bwiza, bityo rero aya akaba ari amahirwe bagomba kubyaza umusaruro. Aha abatanze ibiganiro bombi icyo bashishikarije urubyiruko ni ukumva kugira wa mutima ukunda igihugu, baba bari hanze, baba bari Burayi, baba bari muri Amerika, ariko bakumva ko igihugu cyabo kibakeneye, igihe bibaye ngombwa bakaba bakwitanga bakagiha ubufasha bukenewe kugira ngo kirusheho gutera imbere. Aha bakaba bakoresheje ijambo rigira riti amazi arashyuha ariko ntiyibagirwa iwabo wa mbeho, ni ukubabwira ngo aho muri mukomeze gutekereza igihugu cyanyu. Ni ufite inema Remy Maurice ku bwa televiziyo y'u Rwanda I Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.